abasobanurira ngo kurongera ko ndi maski mande igiye ko kiriho happy birthday yange cyose gisa amanyi mu mbere ya buri jo amate tukora n'abantu banjye nira kimanya abambarize na ye for now nira ushya inda ko nabazaga bakwiye ko umbi munda nime kwa nje kiyo gumbi wali sala ni ngamba za pesa ki ki eno happy birthday to me ina kombi leta anya leta kamari taka happy birthday ki ai mukoya meza ki I'm going to go to the house. Kabaka mwenda mkuu awanga de chabwenge but same time atakuja kwa mganga mpya.